ngiye kubasohoza mwese mukurikirana Vest Made in Rwanda TV. Uyu munsi rero bazaniye modeli z'amakanzu. Izi ni modeli ngiye kubereka modeli zigiye zitandukanye mutegetse mubona. Umunsi ku wundi mbereka zino modeli. Mubwira ngo nimba wishimiye ino video yanjye, kora like, kora share, kora na subscribe niba utarayikora. Ujye ukomeza ubone ibyiza ngenda mbagezaho umunsi ku wundi. Ni Vest Made in Rwanda TV, komeza rero amakanzu meza n'abategurire. Video nimba wayishimiye rwose wayikunze byaba byiza ukoze like ukagira muri comment ugashyira mu gitekerezo ukambwira uko wayibonye kandi nimba hari ibyifuza nazongera nkamasongera nkabereka wambwira nkubwira ati ndi Vest Made in Rwanda TV ndabakunda cyane.
cyane kubunkurikirana, nkubwira ngo ntiyongere gukora subscribe, kandi nkubwira ngo ibyiza biracyaza. Nahejo tuzabona mu zindi modeli imbere ku modeli zigezweho kandi nziza zikunzwe cyane. Murakoze mukomeze kugira ibihe byiza.